Yes, ngira ngo muri kubibona umusa bimeze bite. Uyu ni umwe mu bakunzi ba Rayon Sport bakomeye cyane. Bakuzi bakuzi kuri umukunzi wa Rayon Sport unakomeye cyane. Umva urakomeye n'abana no mu myitozo. Uri umwe mu bantu biriho bacicikana bafata ifoto ya Pyramide wambaye neza gutya ni ya Rayon Sport bakabifatanya. Ubundi ni match ubonye ute? Iyi match ubundi iyi match niyo match nziza mu buzima njye nari ntegereje. Ni ukuvuga ngo ndi hanze nabwiye abanyamakuru mbabwira ko turi buyitsinde 2-0. Kandi mu by'ukuri ni ibintu bigaragaye. Ikipe ya APR izajya itwara ibyo mu Rwanda gusa kubera ko nyine ifite aho ishyira, ariko ntabwo bizajya bipfa kuyihira bwo. Ese kubera iki nka ekipe iba yasohokeye igihugu mutaze ngo muyijye inyuma? Ntabwo bishoboka. Ubusa twayijya inyuma gute n'ibintu yadukoreye hano dukina na Singita? Ni ukuvuga ngo twayituye natwe. Reka tubare ko APR ivuyemo namwe mwavuyemo tugarukire muri shampiyona. Ni ekipe zombi urayibonye hano na Rayon Sport warayibonye. Tugaruka muri kuruse ya shampiyona urabona ari ekipe ziza. Ubu tuvugana nta kindi kintu nayibwira. Ejo saa 12:30 nzaba ndi hano izazireba itandukaniro. Ntabwo uko mwaje gushyigikira Pyramide mubona ko nabo bashobora kuza gushyigikira. Bazaza bayishyigikire kandi twe narwo binatureba. Umva nkubwire bazajya bagezwayo yababawe n'uriya musifuzi. Niba bibaye 2 Nyarugenge twitega iki muri mu Misiri? 16. Twitega 16 bemerera 5. Oya reka nkubwire. Mbwira. Baca umugani mu Gifaransa ngo APR ni ibyihorere. APR ni ibyihorere. Baca umugani mu Gifaransa ngo APR ni ibyihorere. Igifaransa bishyire mu Kinyarwanda. Mu Kinyarwanda bishatse kuvuga ngo nagerageje biranga. Ni ibyihorere. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo imbwira iwabo. Mwazanye sekafa twarabibora. Iyi kipe yagerageje rwose ntituyice intege nubwo abafana ba Rayon bari 12 bakabayihetse ku mugongo, ariko iyi kipe yagerageje gutera mu izamu nk'uko babibonye. Buriya gukubita umutambiko w'izamu ni amahirwe uba wabuze, ntabwo wabuze imbaraga uba wagezeyo. Ahubwo buriya mu Misiri bishobora kuzahindura isura. Ariko ikintu kinangaje hano kuri uyu mukino mbonye abafana 12 b'Abareyo bayihetse ku mugongo. Bamize abafana ba APR bari buze ikibuga. Nanjye nari nambaye uyu munsi nyamaye nka data. Oya, icyizere muracyagifite se? Icyizere se kama kawaida, icyizere cyo ni gahunda kuko urabona ibi twabara ibitego 3 bateye mu izamu bikananirana. Ni ikikwereka ko bagezeyo. Bine ikigoreka kiti itimu yagezeyo ntago ari ukuvuga ngo babuze imbaraga. Abareyo ntibajya babura, ntibajya ahubwo abareyo ntibajya amahirwe twabuze uyu munsi. Abareyo ntibajya babura uwo begeka w'intsinzi. Mwebwe murayegeka kuri n'intsinzi yanyu. Oya, uyu munsi nta muntu twaveba, umutoza nawe ntumuvebe kuko bahageze abahungu. Ikipe yagezeyo ntago ari ukuvuga ngo ikipe yadutsinze turusha. Ibyo byo rwose n'uruca abana, ahubwo amahirwe niyo twabuze. Wabonye ko 3 byagiyemo bikananirana. Ni ikigoreka ko imbaraga zirahari. Imbaraga zirahari abakinnyi barakomeye. Ekipe yawe yitwaye mu kibuga bashaka gutsinda 6. Ntabwo wabonye Barca na Paris Saint-Germain. APR ishobora? Barca na Paris Saint-Germain. Oya, APR ishobora? Ishobora kuzatsinda 6. Kabisa. Cyizere kiracyahari. Furu. Rwose nubwo abafana 12 hano bayihetse yose. Ariko abareba mugira imiti. Abareba bagira imiti. Bayihetse ku mugongo. Ngo ibyishimo babaye. Narebaga impande zose nkabona stade iruzuye. Noneho ndarebye mbona ku mpande mbona abafana 12 babareyo. Barayihetse babafana bose barabamira. Karara Mayere umukinnyi ubonye gute? Mayere arakomeye. Mayere arakomeye kabisa. Mayere arakomeye, ni umukinnyi ukomeye kandi akina mu ikipe ikomeye. Ntabwo rwose n'uruca rwose ikipe yaturusha. Twemeye. Bamubwire kugira ngo APR izatsinde. Kugira ngo APR izatsinde bazadusubize umupfumu wacu. Bazadusubize Sarupongo wacu nizatsinda. Hari uwo twaganira avuga ati Sarupongo ko akitwa izina rya Rayon. Ni umupfumu wacu wagiye muri APR bazamugarure. Sarupongo nibamugarura muri Rayon Sport APR izatsinda. Ni umupfumu wagiye muri APR azagaruka iwacu. Ibintu birashyushye muri Karabaye. Ibintu birashyushye. Ikintu gihari umupfumu wacu arahari. Bazamuvane bamuzane muri Rayon Sport. Ekanze nkutangarize. Competition rero ya shampiyona urabona bigiye kugenda. Competition baje batwire. Umva inyuguti ni me. Inyuguti ngo ni me. Nkutangarize. Barimo baravuga ngo Sarupongo APR izatsinda. Sarupongo yagarutse muri APR. Ngira ngo nkubwire ngo ngiye kubanza ntangariza abareyo mbere na mbere. Ndagira ngo mbabwire. nkubwire ngo twe twakinnye n'umuzamu. Twakinnye n'umuzamu ngira ngo Mohamed Shonawe mwamubonye. Ariko yakamaze nkubwire. Mufite Pavel nzira ndabizi. Ariko umuntu uzahagarika umuntu bita Togwi hariya, yira mitwe azayikura amazi. Icyizere umuntu cyagifite. Twe ni ukuvuga ngo kuri Super Coupe ikipe ya Rayon Sport irarya umuzinga. Irarya umuzinga. Piramide nkuyemo ariko imikino na cyane akomeye. Itangazo abakunzi ba APR ubu bagiye kujya bagenda urw'inkera y'abahizi. Ni inkera y'abahizi kuko kundi nyine mwabwira ubona basohoka muri stade n'amazi itarangiye. Nagiye kubona mbona uwo bita Mayere uriya mukongomani w'i Kinshasa abateretsemo imbaho y'igiti noneho yajyaga batsinda igitego cy'umutwe abatsinda ari igitego cy'amaguru kugira ngo abereke yuko azi no gutsindisha amaguru. Ubushize bagiye bitwaza ngo ni umutwe, ubu noneho n'amaguru yatsindisha. Bagiye urw'inkera y'abahizi n'inkera y'abahizi babyemere bazajya bagenda bakuvuga Rayon Sport bazajya bagenda nabo urw'inkera y'abahizi. Genda bivuza ni Rucago kwa kundi basohotse bagenda rumwe n'inkera y'abahizi iriya ngendo yabo twarayibonye twarayanditse mu gitabo yagezemo no mu igazeti ya leta n'inkera y'abahizi. APR muracyafitanye umukino wa Super Coupe. Ni ukuvuga ngo bazagenda y'inkera y'abahizi nyine kuriya bagenda nyine batareba inyuma, bazagenda batareba inyuma nabo barabizi itangazo, bazagenda batareba inyuma. Reka tugire abantu duha credit. Tuganira nk'abasportifu APR abantu bakunda siporo ifite abakinnyi b'abahanga, turabyemeraho ntitubyemeranywaho. Ufite mediane irimo umuntu bita Sekiganda Ronald, ifite umuntu bita Dauda Yusufu, kuzana ibintu ngo batange guruwari, ngo tange guruwari ngo hara mu kibuga ati na Sefu aragenda yunamye, ariko ngira ngo wabonye sisi ya mbere. Urumva ndagira ngo nkubwira ngo nubwo duhuye na Pyramide, Rayon Sport yarya ibitego byinshi. Ngira ngo ubusatirizi bwabo umujinya wose muzawivuriza kuri Rayon Sport ibitego irabitwa. Ndabikubwiye ndagiye, ariko Rayon Sport izaba Champions League nyafurika. Ni ukuvuga ngo tugiye kuza muri Super Coupe. Super Coupe umujinya turawutura Rayon Sport. Ni ukuvuga ngo kuba dutsinzwe n'ikipe ya Pyramide, ni ukuvuga ngo dutsinzwe n'ikipe ikomeye. Ejo bundi twarayibonye itsinda za Al Ittihad. Ni ukuvuga ngo ikipe ya Rayon Sport turayitsinda kuri Super Coupe. Abareyo ngo barabafashe babaheza umwuka. Ni ukuvuga ngo ikipe idutsinze ejo bundi yatwaye Champions League nyafurika itsinze Mamelodi. Kuba Pyramide dutsinze ngo niwe mufana wenyine Gasogi. Ninjye kavana rukunda Gasogi ku isi no mu kuzimu. Njye nkunda Gasogi. Ni match ubonye gute? Tubanze ni match ya APR basize mu masaha mabi cyane ariko babarushije. Ariko njye nabona ihera ubutumwa babasasa ku cyumweru tariki 5 nk'uko mwari mwaje mukaza gufana ikipe mutazi, noneho muzamufana ikipe yanyu ku cyumweru. Njye mfite ikibazo ko batanawe nukambwira aba bana kavana yo ni ekipe ya Rayon Sport umaze kureba, ni na ekipe ya APR umaze kureba. Iyi kipe ntayo uhengamiyeho, urabona ekipe yaguze neza ari iyi. Reka nkubwire ikipe ya Rayon Sport ntabwo afata Singida kugereranya na Pyramide, tujya twemera Pyramide irakomeye, ni ikipe ya champion, ni ikipe ikomeye, ntabwo yajyana na Singida itazwi. Rayon Sport barayihetse birayinaniza ku cyumweru izaryozwa. Genda kubwiye ngo ejo uzaza urabe match hano. Ejo nibwo match hari ibintu by'akambaye karame tangaza vuga twamenyere uretse gato gendere karama twamenyere gukina saa 9, tumenyere gukina saa 12, tumenyere gukina saa 1, none tugiye saa 8, match tushyiramo saa 12 kandi biriya bibiri badutsinze ariko turabatsinda bine. Ndabivuga n'umukinnyi n'umufana bahagarariye abandi bafana ba APR, reka rwa APR niba nari karama oya ugere babone twa APR tuzatsinda Pyramide ibitego 9. Ikipe ibitego 5 dusaba, turasabwa ibitego 5. Yewe tuzohereza y'umusifuzi bita ngo abayisonga nimwohereza, si ibitego 5 dusabwa, tuzatsinda ibitego 6. Yewe ndajyana ngo abayisonga nimujyana ntabwo ibitego 6 nibubibone, turabitsinda 7 cyangwa 8. Yewe ndajyana ngo abayisonga kandi njyana ngo abayisonga ikipe ndayikuramo. Ubundi twebwe aya.